Israel Mbonyi aka kanya yateye umukobwa inda, abyarana n'umukobwa bita Eveline Uwase. Izina muryandike. Amaze kumutera inda Uwase Eveline, Uwase Eveline inda arayibyara. Aka kanya yibere hihi? Yibera aho bita kwirebero, niho yamushakiye inzu. Mwe muretse guseka, mwe muretse guseka, mwe muretse guseka. Izi nkuru ngiye kohereza inkuru 6, ni inkuru 6, si inkuru imwe, ni 6. Izi nkuru nta n'imwe irimo itari ukuri. So turareba ku nkuru ya mbere. DJ Brian bimeze bite? So, Brian nugira ikibazo, gahunda ndayizi, nugira ikibazo Brian, gahunda ndayizi, urabizi, ndabizi, ndakubwira. So gahunda turayizi, urumva, memoretse. So kuntu bihagaze rero muri coding, ntimugira gute, ntimuce hirya, ntimuce hino, ntimugira gute, gahunda iteye gute? Muzamura imiriro, muzamura imiriro, muzamura imiriro. Mane nk'umukaritasi mbanje live agatangira kuvuga ngo Bruce Melody. Bro, iyo nje live nyuma y'igihe kingana gutya ugatangira kumbwira Bruce Melody, mwana ukeka ko uyu mu bro, ukeka ko njyewe nki caring about iki gicucu? Bro, urakeka ko mu buzima nki caring ikigoryi nk'iki ngiki ngenda ta? Ariko man, uzi ko muri ibigoryi bro? Mukeka ko ari umuntu ugifite umwanya wo guta ku kigoryi nk'iki ngiki ngo Bruce Melody? Ubu nje live aka kanya, igera live igihe kingana gutyo utangiye kumbwira ngo Bruce Melody. Man, iki kigoryi, man, bro, ndabiyamye. Mutanyicira mood, reka mvuge ibyo binzanye, mureke kumbwira, mureke kumbwira iby'imbwa nk'ingingi, man. So amakuru ukuntu ameze rero, mwabyo wenda bamwe mwarabyumvishe bihuhiswa hirya hino, Dekati papa atarabyemeza, nyibwo ntabwo mwabyemera. Twagiye, inkuru ya mbere nuko Yolo the Queen, Yolo the Queen, Yolo the Queen, Queen w'iyi mihanda, yes, nibyo kuko amakuru ni yayandi, byemejwe ku mugaragaro, Dekati Babala arabivuze, Yolo the Queen yaribarutse, afite umwana uyu munsi, niwe ahugiyeho, afite uruhinja, niwe ahugiyeho. Ntabwo ndaza gutinda ku nkuru. Inkuru ya kabiri, muhanze iya mbere turayivuze, iya mbere turayivuze, muzamure ibiganza ko ntababona. Iya mbere twayirangije, ntabwo nyisubira, ntabwo tikomata cyane, ndavuga rimwe tugenda. Iya mbere ni uko yes, Yolo the Queen afite umwana, niwe ahugiyeho, nibyo ahugiyemo muri ino minsi. Ubwo muzamubona muri 2025, wenda azaza yakajije. So tujye ku nkuru ya kabiri. Okay, twagiye inkuru ya kabiri, inkuru ya kabiri, inkuru ya kabiri. Yes, nibyo koko, nibyo koko, nibyo koko, nkuko mwabyumvishije, ubita Kate Bashabe, yes, nawe afite umwana yonkwe, yaribarutse, nibyo ahugiyemo. Benshi mamona hirya no hino ntabwo kigaragara cyane n'ibiki byose, nawe yaribarutse. Mumbare mwese mu inshuti zanjye, ariko nyine uyu munsi naje kubishyira hanze. Yes, iyo ni inkuru ya kabiri. Muzamure ibiganza, muzamure ibiganza. Izindi zisigaye murazizi, zo ni imirire iteye ubwoba. Inkuru ya gatatu, uwo bita Ishimwe Naomi. Muzamure ibiganza, muzamure ibiganza, muzamure ibiganza, muzamure ibiganza, muzamure ibiganza, muzamure ibiganza, muzamure ibiganza. Ishimwe Naomi, wa musore we ejo bundi yamufatiye ahantu, ntabwo mvuze aha yamufatiye location iyo ariyo, gusa ndavuga umujyi uwo ari we, aho bita Nairobi. Amakuru yamugezeho yuko umusore ntabwo ari faithful cyane, arimo aramukoma utuntu tw'ubwenge ubucece, mu Kinyarwanda icyo bita guca umuntu inyuma. Buriya byarambabaje cyane, umuntu bita Naomi. Ntimugatindeho, mubifate gutyo tu. Murabizi ko ngo muri uku kwezi ku matariki angahe nyine ubukwe bwari buteganyijwe. Nta nubwo bivuze ko butazabaho, ariko nyine gahunda ukuntu bimeze nuko i Nairobi ibyahabereye nawe arabizi. Azaza bihakane, anyite ikigoryi, anyite iki, avuga ati ndabeshya. Ubwo azaza bihamye, avuga yuko ibyo mvuga atari ukuri. So ubwo nta kandi mbahaye. Urumva? So ibi bintu mubona kuri showbiz, ntabwo kuri showbiz, kuri social media, muvuga ngo abantu barakoma, ngo abantu ngo urumva ngo bameze neza, ngo ni amacouple ya mbere ngo mu Rwanda. Reka atari bazababeshye, baba bababeshya bro, baba bababeshya, babagize nk'ibigoryi, babagize nk'ibigoryi. Bro, ubu wiyegere umwana bita Naomi, yakubwiza ukuri, akakubwira neza ibyamubayeho. Ni nk'ibyabaye, ni nk'ibyabereye ku bivuzo ahantu bita Ishyorongi n'ifundi bahuriye hariya muri ziriya karitsiye. Amakuru ni uko nguko ameze. So uriya musore yaciye inyuma Naomi, Naomi arabimenya, ariko urabizi nyine ubwo nta kundi bizagenda. Naomi agomba guhitamo: ugomba gukora ubukwe, ntabwo uzahitamo ubukwe, kuko Abanyarwanda bose bababwiye ko muzakora ubukwe n'itariki ya mariage mwarayisohoye, mwasohoye invitations, mwasohoye ibintu byose, mwarabigaragaje by'uko mugomba gukora ubukwe. Uzabyitwaramo ute, Naomi? Naomi, nushaka kongera umblocke ku nshuro ya 18 cyangwa se ya 20, ibyo birakureba. Amakuru nyashyize hanze, ibyakubayeho wiboneye umusore wawe muri Kenya, Nairobi, urabizi, ntabwo tubisubiramo. Inkuru ya kane, uwo kwa Naomi muramuzi, wibarutse ejo bundi, wari wakoze ubukwe muri 22 na kangahe, muramuzi, bamwita Keri. Ntabwo niryo zina ngiye kuvuga ryonyine. Amakuru ukuntu ahagaze nuko bitahagaze neza. Ibintu ni kwa kundi bavuga ati yohereza igipfunsi, umugabo nawe akohereza ikindi, ntabwo bihagaze neza. Dukomeza inkuru, ndaza gusoza muri izi ngizi ebyiri. Live yanjye ntabwo irenze iminota 5 cyangwa 6 cyangwa 7, 8. Nababwiye muri coding cyangwa muri coding cyangwa mu byorere, ntabwo ndaza kurenza aha ngaha. Hasigaye inkuru ebyiri. Inkuru izisigaye ni iyi: imwe ni iya The Ben, indi ni iy'umuntu bita Israel Mbonyi. Ndahitamo iyande? Mu nyandikire, dutangize iya Israel Mbonyi cyangwa dutangize iya The Ben? Muhitemo, andika The Ben cyangwa se andikemo Israel Mbonyi, bite tumenya iyo mbabwira iya mbere muri izo aho ngaho. Mbwira ni iyihe urashaka kumva, iya Israel Mbonyi, urashaka kumva iya The Ben? Mbwira, twagiye. Mbwira, ni The Ben ushaka kumva Israel Mbonyi? The Ben, Mbonyi, muri comment ndimo ndababona kabisa, murimo murandika neza. Mbonyi, Mbonyi. Ngiye kubara comment 10, ngiye gukora kuri iyi ngiyi. Aha, The Ben, The Ben babiri, The Ben batatu, aha, The Ben batatu, The Ben bane. Okay, twagiye. Israel umwe, The Ben ubwo ni bane. The Ben bangahe? Mbonyi babiri, The Ben batanu, Mbonye batatu, Mbonye bane, The Ben batandatu, The Ben barindwi, The Ben umunani, Tiger, oh, The Ben icyenda, abandi The Ben 10, no, 10 byarangiye. Tugiye guhera kwa The Ben. Amakuru ukuntu bihagaze rero, ngiye kubabwira mu byandike hano hasi. Ubwo tugiye kuvuga The Ben. Amakuru ya The Ben ni uko murabizi ko afite album azasohora ku itariki 31, akaba ari n'umunsi uzaba ari kuri Bonane. Ni 31, ni ku itariki ya mbere, ni ku itariki ya mbere nako, mumbarire, ku itariki ya 1 z'ukwezi kwa mbere 2025 azasohora album, ngo izaba ari iy'amateka. Murabizi, izaba ari album idasanzwe. Amakuru rero mfite, mwese mubyumva aho muri hose ku isi, ni uko mbere y'uko iyo album isohoka, mu minsi 7 kuva aka kanya, hagiye gusohoka inkuru mutigeze mwumva mu mateka y'u Rwanda kuri The Ben. Ubwo ndavuze n'umukunzi we. The Ben, umbabarire, uri nigga yanjye, yo my brother bro, I'm sorry, mbishyize hanze, umbabarire. Iminsi 7 kuva uyu munsi, iminsi ingahe? 7 kuva uyu munsi, mugiye kumva ikintu mutegeze mwumva muri showbiz nyarwanda hagati y'abantu babiri, hagati ya Pamela bita The Ben. The Ben, nurakara birakureba, I don't give a shit. Ndabivuze, Abanyarwanda mumbabarire, abankurikira bose mumbabarire, ariko ndabivuze. Abanyarwanda mugiye kumva ibintu mu minsi 7 muhereye uyu munsi. Muzanyite umubeshyi utarigeze ubaho, umutekamitwe utarigeze ubaho. Ibintu, inkuru zose mbabwiye, muzanyite umubeshyi utarigeze ubaho mu mateka y'umuziki nyarwanda. Bro, ntimuzangeranye n'izi nzererezi zose mubona. Ikintu mba mvuze mba nkivuze kandi nkivugira ukuri. So ni ukuvuga ngo mu minsi mbahaye, iminsi ingahe? Iminsi 7. Batandukana, batatandukana, bakora ibyo batigeze bakora, bajya mu yindi, bakora ibyo batigeze bakora, The Ben na Pamela muraza kumva ikintu kidasanzwe hagati yabo mu minsi 7. Mbahaye iminsi ingahe? Mbere y'uko umwaka 24 urangira, muraza kumva ikintu hagati ya The Ben na Pamela mutigeze mwumva, kitigeze kiba hagati y'ibyamamare, kitigeze kigera kuri ino level ku yindi iyo ari yo yose. Ndabibabwiye aka kanya, simvugira migambi kumuvumba, ndabibabwiye, simbibabwiye. Inkuru isigaye ni yande? Hasigaye amasegonda 40. Hasigaye inkuru yande? Icyo kintu nyine namwe muraza kuki, mbahaye iminsi 7, kiraba ikintu giteye ikintu namwe muraza kucyuma muvuga ati: "Yesu we, Mana we, ibi bintu se ko noneho bimeze gute?" Mwoka byarabwiye, nzabibabwira uwo munsi. Natababwira ati: "Mwabibonye, nabibabwiye." Ntabwo birenga iminsi 7. Uyu munsi uko kangahe? Tukuwa gatatu, tukuwa gatatu yeah, turi ku munsi wa gatatu, twinjira ku munsi wa kane, bitewe n'aho uhereye kuri ino si. Waba uri mu Rwanda, ubwo twageze ku wa kane. Waba uri muri West, ubwo muri za Amerika, za Canada, US, Germany, mu bihugu byo muri West, ariko muri East, China, Australia, mu bihugu byose, ubwo twageze ku munsi wa kane, ku wa kane. Ariko mu Rwanda, muri West ubwo tucyari ku wa gatatu. Anyway, so nuko bihagaze, gahunda nuko iteye. So tujye kujya ku inkuru ya Israel Mbonyi. Iyi nkuru yo noneho muyandika ahantu. Israel Mbonyi, umukozi w'Imana, umwe mu basore bakomeye cyane bakoze amateka adasanzwe mu muziki wa gospel. Uyu munsi nshobora kuvuga ati mu bahanzi bahagaze neza mu muziki nyarwanda, ari kuri top kabisa. Imibare ntamukurikira, nta muntu n'umwe muri uyu mwaka wavuga yakoze kurusha Israel Mbonyi. Israel Mbonyi yafashe East Africa yose. Israel Mbonyi ari muri top 10 zo muri Tanzania, ari muri top 10 muri Kenya. Amaze hafi amezi 8 guhera mu kwezi kwa kabiri, amazemo amezi 8 ari muri top 10. Top 10 ni ukuvuga ngo ida ashobora kuba ari indirimbo ye iri ku mwanya wa mbere, iri ku mwanya wa kabiri, cyangwa se eshatu ze ziri mu mwanya wa 10. Ni ukuvuga ngo afite indirimbo eshatu mu mwanya wa 10 umwaka wose ugiye kurajya mu gihugu cya Kenya. Uganda niko nguko bimeze, mwabonye amashozi yakoze hose muri Uganda n'icyo byose. So umuntu dukurikiza ni Israel Mbonyi, ni nawe wa nyuma. Israel Mbonyi, Israel Mbonyi, Israel Mbonyi, Israel Mbonyi, nawe babwiye, ndababwira ati: "Uyu musore mumwitondere." Ndababwira ati: "Uyu musore arakoma mugira ngo ni imikino." Ndababwira ati: "Umusore nta mikino agira mugira ngo ni imikino." Ndababwira ati: "Mwabarezi mwiza, Mbonye kakakaka arakoma mu Buholandi." Ndababwira ati: "Yakomye umwana muri Kenya mugira ngo ni imikino." Murabwira ati: "Ngo aratubeshya, ngo ni umukozi w'Imana n'ibiki byose." Israel Mbonyi, ndibiki, ndababwira byose. Israel Mbonyi aka kanya yateye umukobwa inda, abyarana n'umukobwa bita Eveline Uwase. Izina muryandike. Amaze kumutera inda Uwase Eveline, Uwase Eveline inda arayibyara. Aka kanya yibere hehe? Yibera aho bita kwirebero, niho yamushakiye inzu, niho atuye. Murakoze cyane, nta kindi najyaga mbabwira, nimbakumbuye. Ubwo amakuru ni ayo ngayo, nta kindi ndenzaho. Ayo makuru mbahaye muyakoresha icyo mushatse, mwabibwamwe.